rwose ubutumwa bw'ubuntu njewe ndabwemera 100% ariko n'ubw'ababebe n'ubw'abakuru nk'ubw'abana. ntabwo ari ubw'abantu bakuru ntabwo ari ubwacu cyane cyane kimwe cyacu mu murenge ntabwo ari ubwacu nayise inyigisho z'ubuntu ariko zirimo ubuyobe wowe niko wazise niko nazise yes kubera ko icyo niseguraho ni topic nini cyane n'akandi kantu yongeyeho avuga ko ari umunyarwanda kandi watashe niko umunyarwanda watashe ako kantu ubashije kugashyira mu bwenge bwawe n'ubusesenguzi bwawe aba yari ashatse kutubwira mbo abanyarwanda batashe ariko turi muri amerika kandi hano muri amerika hari amakesi menshi yurebye hari amakesi menshi y'abagore bakubise abagabo barashe abagabo kumva umutoza TV aho muherereye hose reka twizera kuko mumeze neza uramutse utameze neza reka tugukomeze tukwihanganisha tukubwira ngo ntakura cyane habaho imana itakura umuntu ndetse na none ntakura cyane habaho imana itageza umuntu aho waba uri hose ibyo waba uri gucamo byose byaba bibi imana yabigukuramo imana ikabasha no kugeza ku byiza wifuza kugera mu muri aka kanya nk'uko bisanzwe rero muri studio za Matos TV muri kumwe nanjye Matos ariko si njye njyenyine uyu munsi nabateguriye umutumirwa utari ubwa mbere tumira ndatekereza ko ibaye inshuro ya kabiri tumuzana ubushize twaganiriye ku bintu byinshi birimo hejuru y'ukuntu abantu bagomba kurera abana cyangwa se imyitwarire y'abana muri iki gihugu bikurikiranye n'ibyo baba bari guhura nabyo atanga inama nziza cyane abantu bakenera kuko tuzongera tukamugarura ariko nanone ntitwamugaruye muri ubwo buryo ariko twamugaruye mu bundi buryo ariko nanone budatandukanye kure cyane bidatandukanye kure cyane n'ubwo nguko rero reka tubanze tumuhereze umwanya kugira ngo abashe kwibwira mwebwe mwese bamukurikiye kuri Matos TV ndetse tubone gukomereza aho tumubaza ibindi bitandukanye Pastor Muyoboke Frank turakwegereje kuri Matos TV murakoze cyane ndashimye kuba hano nayo ngayo wayabuze Frank Muyoboke yego abana batatu n'umudamu umwe yes bazwi mu nyine basigaye bongeraho ngo bazwi iyo ushaka kuvuga ko hari iyo ashobora kuba hari n'abandi hirya aho ngaho batazwi abandi baba bazi abandi baba bibesha abo nibuzi cyangwa nibuzi cyangwa nibo wemera yavuze ngo bari bamejurikana ariko nabo gusa nta bandi yes reka noneho tumenye Muyoboke yavukiye hehe Muyoboke yakuriye hehe mbere y'uko nawe twinjira mu kiganiro kenshi na kenshi abantu baba bakunze kumenya ayo makuru nayo kugira ngo babashe kumenya background y'umuntu bari kuganira nawe mbere y'uko tubasha kwinjira mu byaduteranije uyu munsi kugira ngo tuganireho mba Muyoboke ni umunyamurenge w'umunyamerika kuri none navukiye muri Zura Irango mu kinyamurenge ngira niko kwiza niho navukiye nahabaye imyaka itari myinshi cyane navuye nkiri muto ariko nari ntangiye kumenya ubwenge indi myaka myinshi nk'aho nabaye mu bihugu nka bine muri Zura ni Bujumbura imyaka mikeya muri Kenya no muri Amerika yes ngo imyaka myinshi y'ubuzima bwanje cyo bikoze irangana iyo namaze i Burundi n'iyo maze muri Amerika n'iyo namaze muri Zura birangana ejo bundi apotre Christophe hari ikiganiro yakoze arangije avuga kuko ari umunyarwanda abantu baramwikorera ari benshi cyane bamuvugaho ibintu byinshi birenze noneho nawe uravuze ati ndi umunyamerika cyangwa se ndi umunyamurenge w'umunyamerika nicyo uzaba witwa ese umuntu kuba
iyo uvuga ko ari umunyarwanda mu gihe atuye mu Rwanda cyangwa ukavuga ko ari umunyamerika mu gihe ari umunyamerika nyine koko. Bo, njyewe ndatekereza ko ugaruye iryo jambo wenda rya Apotre Christophe. Itandukaniro ryabyo ndatekereza ko yavuga ko ari umunyamurenge w'umunyarwanda. Ntabwo cyari kuba ari ikibazo. Njyewe ndatekereza ko kugira nationalite ya y'u Rwanda uri umunyekongo atari ikibazo. Abanyamurenge gusa n'abandi bakongomana ababembe n'abapfurero n'abandi barabufite ubwo bwene bw'u Rwanda n'abandi bafite Burundi n'abandi bafite ubwo muri Kenya n'abandi bafite ubwo ahandi ariko kuko amapasiporo yacu n'aya hano muri Leta Zunze Ubumwe urabizi ko abayanditseho kuri umunyamerika ariko bakongeraho kariya kantu ka Congo yes kumukongomani ye rero ndatekereza ko ari nta kibazo gusa iyo umuntu avuze ko ari umunyarwanda ntiyongereye icyo nyamurenge ntaho bavuze kubera ko dusangiye ururimi no gusa dusa morphologie abantu bibaza nk'aho wihishe ariko njewe ndi umunyamurenge w'umunyamerika hari n'akandi kantu yongeyeho avuga ko ari umunyarwanda kandi watashe niko umunyarwanda watashe ako kantu ubashije kugashyira mu bwenge bwawe n'ubusesenguzi bwawe aba yari ashatse kutubwira mbo abanyarwanda batashe muri Congo icyo gusa kiri politize kubera ko Afurika nyine muri decentralization yayo cange mu gucikamo kwayo bivuye muri ya conference ya Berlin hari abantu bagiye bisanga mu bihugu bitandukanye basize abavandimwe babo ku mipaka hakurya no hakuno kandi izo sibyo mu karere gusa ni Afurika yose ariko iyo umuntu avuze ngo ni umunyarwanda watashe wenda abantu bamubaza icyo yarashatse kuvuga ariko abanyarwanda batashe ni abantu bari barahunze za 59 n'indi myaka iri isanzwe ariko abanyamurenge uko amateka bivuga nuko bari muri Congo mbere y'iri ya conference ya Berlin cyangwa nk'uko metre akunze kubivuga yabivugaganya kwigendera nuko abanyamurenge bari muri Congo bari abanyamurenge mbere y'uko Congo iba Congo rero sintekereza ko ari ugutaha tumuzi tuvukana ndatekereza ko ari ubuntu wenda ni ijambo ryamucitse rivuga ko ritari rigendere wenda simbi wenda tutwabimenya twinjira muri topic yacu uyu munsi hari ibintu byinshi nshaka ko tuganiraho turagenda tuganira kimwe ku kindi ariko kandi kubera ko uri pasiteri hari ibintu ndashobora kureka kukubazaho mu buryo bw'ubupasiteri so nifuzaga kubanza ukadusangiza experience rero yo kuba pasiteri mu myaka mikeya ufite nubwo ntazi ufite ariko kandi nsi nyinshi cyane experience rero yo kuba pasiteri mu myaka yawe imeze gutyo n'ibintu bimeze gute n'ibintu ushobora kubwira gute undi muntu by'ukuri na experience mfite to be honest na experience mfite ku bijanye n'ubushumba nihungi muba kandi na nyuma yo kumuba sinabonye umwanya munini wo kubikora gusa wenda kubera kubyiga nicyo gituma ntekereza ko hari ubumenyi runaka nshobora gusangiza abantu yes wenda no kuri topike numara kuyitubwira kuko njewe nizi nayo bazabaca umugani abanyamurenge ngo ntirivuga mukuru ngo wariraye urimo narwo urugo ni cyangwa urushako nimba uko tuza kurwita muri topic yes icyo narimbajije ibyo bintu nashakaga kubaza uburyo bishobora kuba zoroshe cyangwa se ibyo bishobora kuba bigoye mu gihe uhawe izo nshingano ukiri umusore mutoya ku bandi batekereza kubyinjiramo nkawe ushobora kubabwira iki nonangaha mbo icyo ni ikindi bwa mbere ndatekereza ko hagomba kubanza kuba nk'umuhamagaro icya kabiri ntabwo ndi muto dore uruhara we rwaje yakire karugo baritanguje ntabwo ndi mutoya ku myaka ariko kandi kubijamo sintekereza ko hari umuntu ugomba kugira choice yo kuja kuba pasiteri nubwo bihari ariko ndatekereza ko ugomba kuba ari umuhamagaro
ntabwo ari kariyeri ntekereza ko si kariyeri ntekereza ko yoroshe kuko dufite ababyeyi bimaze mu myaka myinshi urebye ubuzima bwabo ntabwo byoroshe ntabwo ari akazi koroshe ntabwo ari ntabwo ari akazi ukora nko nutaha imuhira ugasigira urabona imirimo yindi dukora myinshi iyo ugiye muri ofisi cyangwa iyo ukora ikintu cyacu cyose uragikora ariko wataha kigasigara ku kazi ariko ibintu bikora ku buzima bw'umuntu mu buryo buri fizike mu buryo buri emotional mu buryo buri spirituel ntabwo ari ikintu ukora nko nutaha gisigaye yes ni ikintu ki nawe ubwawe atari umuhamagaro gishobora kukwafekta cyangwa ukabivamo hari umuntu numvishe ngo bahamagaye pasiteri naha yari pasiteri iri hakurya aravuga ngo yagusize ku kibuga cy'indege ugari kugira gusa ngo bamuheze agacupa k'amazi ntagatebe azabona n'icyicaro muri service urushatse kuvuga mu yandi majambo yashatse kuvuga ko bigoye iyo matarize kandi hari abantu njya numva babikora nka kritike bakavuga ngo bagasa nko kumugaya ariko njyewe wibesha ukaja mu kintu washaka ugasanga atari cyo awe kukigumamo utagifitiye umuhamagaro cyangwa udafite na kompetanse yo kwikora neza wakivamo yes ariko se amakanisa y'ubumwe cyangwa se abapasiteri bikurikiranye n'ukuntu turimo kugenda tubona abapasiteri bamaze kuba benshi mu kuruta abakirisitu usigaye ugera mu nsengero zimwe na zimwe ugasanga abakozi nibo benshi kuruta abakirisitu noneho ngira iyo ni imihamagaro yabaye myinshi ku buryo abantu basigaye basengerwa bose bangana gutya byagenze cyangwa uratekereza ko hari n'abashobora kuba abapasiteri nyine batahamagawe mo biragoye kubera ko bisaba ko selectiona hari abantu bikora kubera by'ukuri babihamagariwe bakabijamo hari abandi bihamagara hari n'ingero na za bibiliya wenda ingero za bibiliya nazo zaboneka hari n'abandi batorwa n'imiryango hari n'abandi bashirwa kubera absence y'igihe wahamagawe wihamagara kitaba imana witwaga sekereteri cyangwa agahita afata umwe agahita afata umwanya gusa njyewe ntabwo ariko byagenze nahamagawe na komunote metodiste y'imi imyaka irindwi muri paruwase banyohereza ku ishuri bampa layisensi n'ubu ntabwo ari ryo torero ndimo ubu yego ariko nibo bambaye license kandi igihe cyazo nikigera vuba cyangwa kera nimwo nzakorera donc baragutraininga biga umuhamagaro wawe hanyuma bakaguhugura hanyuma bakaguheza inshingano cyangwa license n'aya license bakaguha appointment ni ukuvuga ni ukugutuma muri paruwase ujya gukoreramo yes ariko ibi byo kuza mu rusengero urimo abandi ukamara umwaka n'igice cyangwa ibiri uri gusansibiriza bamwe muri abo babwize ntabwo ari umuhamagaro yes ntabwo nze kukubazaho kera kose wasangaga urusengero rurimo abakozi batandukanye benshi ukamenya ngo uyu ni siniya uyashinzwe ibi uyashinzwe ibi ariko ubu nyine siko bimeze umuntu asigaye yinjira mu rusengero akirura ari umukozi bakamwakira nyuma y'igihe runaka akabavuyemo aragiye kandi akajana igice cy'abakirisitu batari bakeye hakaba n'undi turahari umukirisitu bwacyo bamusengera nk'uko wari uvuze umunsi bari bamusengeye akaba ariwo munsi ahita agira guhita asezera urwo rusengero agahita yigendera akajya gutangiza urundi ahandi hantu cyangwa se abandi nabo ukumva bavuyemo bavuga ngo intambara bavuga iyi macakubiri cyangwa se iyi mwinjyane mu nsengero atuma abakozi batabana mu nsengero ari babiri cyangwa batatu aho utekereza ko aterwa n'iki bituma abantu batakiyumvanamo bene aka kageni ndatekereza ko ikibazo harimo ibibazo byinshi cya mbere njyewe ntekereza n'iyo kompetansi yes hari abantu basengeye kubera ko babonye furayiti reba n'amatorero amwe yo muri afurika kugira ngo bazabushike nabo babahe amafaranga yes by the way sintekereza ko hari nabi baza batanga rero bakiri inyuma nyabona bari bagabanye kubasengera ko bakoze uwo marira bageze ino
Io ni incompetenze icaka biri no kudasobanuka igice abantu bagiye gukora mu gusengera. Abantu bose bashobora kuba abapastiri. Ntibizoshoboka. Yes. Ntibizoshoboka. Icaka biri namatorero kubera ubukehwa, ino habu ubukehwa. Umuntu araza bakamwakira. Nayo ma license amwamwe wona babwira ngo uzana certificate y'ubupastiri n'umuntu wa gusengera. Bamwe ntibana yafite. Nizina gusa kurugero nkaje wewe twarabanye ari abantu bageze abanyita bishop nubu hari abantu bazampamagara ngo bishop kandi si yes ni pastor ari abantu bo kwita utari we ariko umuntu wake yababihakana kubera ko hariho bamwe nk'uko kwacu nabandi bigize imana ukabona umuntu uri kwita ukomereza ngeza amazi rikagucira n'ikagoza n'agatebe eh yupfa kuryemera kugira ngo ariko intebino namazi byaragwiriye nyabona ba magabanye bari rek njewe sindikunda ni abe no kuri hamagara abe no mu rusengero inaha mu makanisa asanzwe kujya dutera iyo bavuze ngo abapase ni bagukize n'abago nza numva ko bo iyi ni personal opinion ni ngutari umushumba mukuru w'itorero tuburi vise pastiri uzanze abapastiri batandatu barindwi mu ikanisa ntabwo uri pastiri oya ko gatsubiye gasubiremo ako kantu bako anga ugiye gukuramo abantu batari bakeya kubera ko hari abo nzi ba karindwi n'umunani gasubiremo abantu bakumve neza ntabwo uri we kubera ko kuba pastiri ni ugushumba donc kuba umwungeri papa wawe na papa wanje aba bagabo hafi bose bari mu myaka ya ba data bose babagongere yes na binka bararagiye mu yandi magambo ni abahinzi babaye abahinzi ubu nyine ntawe dushobora kwita umwungeri igituma tutamwita umwungeri nuko ntanka afite yes dufite abantu bahoze mu gisirikare baraba koloneli baraba generali baraba kapiteni baraba sirikari nyine ntago tujya tubita abasirikare kandi gisirikare barakize ubaheze imbunde worasa imbunde n'abaseviri nyine barazifite urashaka kubwira biriya abasirikare bakora barabizi kubikora yes ariko sibo kubera ko ntibakiri mu gisirikare ariko ubundi gisirikare cyo ni example igoye ariko ikicumbunge cyo kuragira inka utaragiye turi umwungeri uri iki nimba udafite inka cyangwa nimba utaragiye umwungeri wa kera habe nubwo yabaga afite imwe nubwo yaba afite inka imwe yabaga ari umwungeri ariko ntabwo ushobora gufata abungeri 30 no mu kiraro gusuhura iwacu kubwira ibintu z'ikinyamurenge wenda tuje mu bindi birebire oye ndabizi byo komeza nta bungeri batandatu bageze baragereka 20 oye nje byo gukunda ntibijoke niga 20 zabaga zifite umwungeri umwe zipore gitangaza bakaba ari babiri n'abana nka babiri babafasha ibindi bikenewe rero abo bana ni ba mwarimu na ba dirija ni ba kondigiteri ni ba finansi aba andatu nikanisa ry'abantu 20 kandi simvuze ngo babuveho babude musiyoni bagize gute oya ariko uriya ni umujanama wa pasiteri abandi bose ni abakonseri nubwo ngo pasiteri agomba kuba ari simwe n'abandi wenda babiri cyangwa umwe bakorana abandi bose bafite basizwe mu mavuta bagomba kuba ari abakoje inama baba bariye kubera ko ubukana nari ngubwiye nta muntu ushaka mbo ku rugero ngiye muri methodist itorero ryandese yes by the way nibyo navukiyemo no kuvuka nsanga data ari umu methodist nibwo navukiye mvuka mu buzima busanzwe kuriramo nashakiye n'abana baje bose ngo babarikiwe wowe ikanisora narizi aho nakorewe rero icyo nshatse kuvuga ni ntibashobora gufata abapasiteri babiri hariho umubare hariho efekitife y'abantu kugira ngo bagire abapasiteri babiri efekitife itaragera bakoresha umupasiteri umwe gusa yes abandi baba barimo nk'abanyamuryango
abana nk'abakozi officiel kandi license ari ubayibahaye urabyo license ari ubayibahaye ariko tagara na pasteri kandi kibaba bakansonize ya license yawe nukwanga kavuyo kubera ko nta bantu batandatu bashobora kuyobora paruwasi ntibishoboka ni nk'ibyo ababishop ugasanga umuntu afite paruwasi imwe afitemo abapasteri batanu bamusengeye kuba bishop yes na bo nta mpamvu yititire wowe umuhereza nta rubanza ariko ntibi making a sense kubera ko bishop ni umuntu ushumba amaparuwasi rero nimbuga ifite imwe uri bishop wiki uri pasteri w'iparuwasi Mwanase mugihe ndavuga mugihe nshobora kuba mfite umuhamagaro wo kuba pasteri cyangwa se wenda narasengewe nkaba ndi mu mubare wabo wa pasteri benshi bari inyuma y'abandi bayoboye kandi nkumva ndashoboye kuba n'ubumuje inama wowe umuti gusobundu wari no gushwe kutwanya gasohoka nkaja gufungura ijyanje cyumba ku rwandi Mwanase wenda twayitegura tukayivuga nanje sindi mukuru cyane simfite experience nyinshi ariko se dire yo gusohoka mu rusengero mukuri nimwe guhamagara pasteri w'urusengero kumubwira ngo nagize umuhamagaro yes none ga museze itorero ubundi itorero rigomba kuguherekeza hari nabo mu kwanga hari nabo ngabo uvuze bari mu kwanga kubasezera cyangwa bakanga kubasezera mu matorero mu gihe bagiye kuyavamo no no kubera ko abazikera ko yari ko asansibiriza abantu bamwe bakuramo yes cyangwa nawe yanze kumusezerana nawe wenda ntago abazikanisa ariko ubundi agomba kumuherekeza akaja gutangira kuja gutangira apana gukata abantu kuja kubasansibiriza indani ndategereza ko umupasteri abyizi neza ko nta bantu bagiye gusansibiriza kandi gusansibiriza n'ubira ati n'ukubeshera wa mushumba uhaka yes hari ibintu ataza akora neza ibi nibi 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 to be honest nta mupasteri uhari we perfect ntawe abarundi bazaca umugani ngo sinzi ko bazavuga ngo mumwonga ngo nta mwonga uburi sato donc nta shamba rishobora kubura mu isata isata cyangwa inzoka ya cyangwa inzoka nkeretse utayihize nubwo ngo wagiye gushaka inzoka mu gihuru urumva ntabwo kuyibura rero bishaka kuvuga ngo washatse amakosa ku mupasiteri uwo ari we wese kubera ko ari abantu wo yabona rero n'uwo mwojana nawe tiyera yes ikintu iproblemi hari kandi bibiri zivuga ngo umuntu azagire guko yagize niko bibiri ivuga nuko nimba waraciye mu ikanisa uja gusohoka ntiyawe nabyo bazari kubita mu mupa solution nuko dusohoka neza yes donc nuko uja kuvugana na pasteri mukuru w'itorero ukamusezera ukimuka ndetse ukaja no ku birometere nka bingahe ugakubita ingoma niko mu kinyamuri ngaza abantu gukubita ingoma ntabwo ari ugukangura abantu ntabwo ari ugusanzibiriza uzi ko hano hari amatorero riza ritangira nifite abantu 60-70 yes amafamiye 70 rikava muri indi bagasiga rya rindi wenda rya rifite amafamiye 100 agasohoka amafamiye 70 agasigara 30 ndoki ushaka kwibaza se aba bantu amafamiye 70 zakoze inama ryari zayikoze pasteri wari uyoboye atabizi yes ariko se wamaga dusubiye nk'inyuma naho tukareba ni gute famiye 70 zishobora gusohoka muri famiye wenda 80 cyangwa 100 zose cyarenge ibyo ntibishatse kwerekana kuko na wa pasteri wundi basize nawe hari akandi kantu ashobora kubona se ntegera famiye 70 zose zishobora kugayira rimwe cyangwa se kubera kuko uyu yabongoreye akababwira zose zigahita zivumva kimwe zose zikagusiga cyangwa hari ukuntu nyine nabo baba bari kukubona cyangwa se basanzwe bakuzi kutari kwiza bituma bagusiga bo bashobora kukubona navuze ubwa mbere navuze ko nta mupasiteri uri perfect uhari yes ashobora kuba hari amakosa ariko ntabwo abantu 70 babonera amakosa umunsi umwe abari umuntu wayatunze urutoki yaba wabongoreye kubera ko nimba urusengero ndumazemo imyaka 5 ntararuvuyemo sibyo niki gituma none mvamo aya makosa ni mashasha yes ashobora kuba ari mashasha cyangwa ashobora kuba atari mashasha ariko uzi inzira y'ukuri
wowe ndumvi we nimba wabonye amakosa mu rusengero wari urimo ushobora guhaguruka ukaja mu rundi yes urahari ushobora no gusezera pastor ati yewe nta kandi abo bantu barahari n'abantu babikora gute ushobora guhaguruka ugasezera pastor uti bye ukagenda ariko apana kuvuga ngo abantu 70 ntibokora inama bose ngo bamenye n'amakosa icya kabiri n'abantu bangahe bazamenya ibiriko biba mu rusengero yes nibake rwose yeah so aba harimo propaganda birumvikana uko haba hari ababa babaganirije yes ariko tucyumbaza koko ari mu mutwigisha mu gihe twagiranye amakimbirane nk'abakristo mukatwegera mukatubwira ngo bimeze gukena gukena gucya tukumva tukicara tukaganira tukabikemura kubera iki mwebwe nk'abayobozi reka nawe ngushyiramo nubwo ntaramenya ko hari ibyo bakubise umupanga kubera iki mwebwe nk'abashumba musigaye mugirana ibibazo aho kugira ngo mwicare mu bicoke mu biganire na mu bikemure umuti gusa ukaba gutanga Natekereza ko abapasiteri nubwo ntari mu ma groupe yabo bagira amanama yes uturere barimo bagira amanama ariko icyo ngarukaho gituma ari amakimbirane adakemuka kugeza aho rucikamo ikibazo rero si ukubera ko harimo amakimbirane ikibazo ni uko amakimbirane arimo harimo bamwe yavantaje iyo pasiteri akoze amakosa awe kumwegera ngo bamukosore urumva yes baba babonemo excuse cyangwa impamvu ituma babasha guca mu rya kanisa rero ntiyifuza ko hano makosa ashira urabyumva iyo ushira rero kubera ko nashira gati babona ndaba kiriza Nari mo gutegera amakuru ejo nubwo atari related y'aba republike ariho bire batambukije yo gufasha kwimira aba immigrant illegal immigrant bari kwinjira bava muri Mexico yes barangize aba republike bimira iryo tegeko kandi aribo baza bavuga ngo bimira aba illegal none analyst umwe aravuga ngo baramaze ati nkubera iki bariko banga gutambutsa iriya budget yimira bari aba illegal kandi aribo bashaka ko abantu bataza nkubera iki aravuga ngo niba yitambutsa kibazo baba bafite ico bazo gukoreraho campaign ya Trump mu yes exactly muri kibazo baba bafite ikintu cyo kubwira abantu ko bagiye gukora nero kubera iyo mpamvu tibashaka kwiyo barashaka ko bazoritambutse gihe cyawo yamaze kubahereza inyungu rero bafite nabo aya makimbirane nashira ntako babwira abantu ba Kristo igituma abo bashaka kubakura muri bitorero none yes ntago mvuze ko zose biri perfect z'ukuri hari abapasiteri bamwe bari wrong usanga nyine ari wa muntu ino urabizi ko ino hari amatorero yatangiwe gusa kubera ko uwaritangiye niwe washitse mbere agatangira itorero yes washyize mu mujyi wa mbere kandi byo bigaragara kugeza niwe nyine ntarasengerwa ariko niwe leve yakugeza iyo ubajije amakuru y'igihe yabaye umupasiteri igihe yize yasengewe udashaka kukimenya ariko kubera ko ari washitse muri wa muhana mbere abantu bakamuhamagara abasaza n'abakecuru ati shaka udushakire aho tugomba duhurira ugasanga ntazi icyepfo n'icya rugo kandi porobleme si ugutangira gutyo porobleme ni uko utahugurwa ngo yige ashaka umumento wa ashaka umuntu ufite ubumenyi amuhugure niyumva abifite mu mutima ariko rero impamvu nyinshi hari abantu bameze gutyo rwose kandi nawe ushobora kwinjira hari igihe winjira muri kanisa ukibaza nimba ari ryo cyangwa atari ryo nawe bikakuyobera rero nk'aho haragoye kuhaguma ariko have neza kuhava neza rero nicyo kibazo nahava neza ndamukurikira navuga ko ndi kubaza ibintu byinshi bitandukanye ntabwo turi bwibaze ku kintu kimwe uyu munsi ndagenda nkubaza ibintu byinshi bitandukanye hari inyigisho zihari ubu nyine
zisa ngaho zeze niko novuka cyangwa se zitangiye kuba famous n'inyigisho z'abanyabuntu ni ubutumwa bwiza bw'ubuntu kubera ngo izi minsi nganira nabo nsigaye nzi kubuvuga ubundi nahekeraga ku buntu gusa ariko ngo ni ubutumwa bwiza bw'ubuntu ariko abigisha izi nyigisho twari dusanganwe bakabituka bavuga kuko ari inyigisho z'umuyobe zaje kugira ngo zibashe kuyobya abakristo banyabwite bavuga kuko ari inyigisho z'ubutumwa bwiza ndakubaza rero nka pasiteri ndabizi kuko wamaze kuzumva already ibi bintu rero mwe muzumva gute mu bitekereza gute idea yawe cyangwa se igitekerezo cyawe kuri ibi bintu ni ikihe nigeze nakoze imishyo rwose kuri YouTube yanjye iracahari barayirebye baranampamagara nayise inyigisho z'ubuntu ariko zirimo ubuyobe wowe niko wazise niko nazise yes kubera ko icyo niseguraho ni topic nini cyane topic nini cyane Paul mu nzandiko hafi ziwe zose yarabaza yes. Donc ubwa mbere dukizwa ku buntu yes jewe ndabwemera ko ibintu byinshi bavuga nuko yes ikibazo kirimo harimo kuvangirwa donc ntabwo ushobora kwemera ubuntu bwa Kristo ugarukiraho donc muri resume ziranyigisho babwirizwa n'inyigisho z'ubuntu njyewe nzakora misiyoloji nzanja henshi maze kuja mu myaka nk'ingahe maze kuja mu bihumbi nka 15-16 kubwiriza abantu batarumva ubutumwa bwiza buriya butumwa nibwo tuzaba tubabwiriza urabyumva ubutumwa bw'ubuntu yes Yesu aragushaka uko turi uko dusa uko tumeze yes ariko rero transformation ni ikintu giteye ubwoba urabyumva tubona hariho nk'ibyo bya by'icacumi hari ibintu byo kwihana hari ibintu ko ndavuga amatopiki bakunze gukoraho cyane yes iyo ugiye gukora analize ni topiki zirezire zigoye ko nona zija mu bunini kubera ko by'icacumi ntabwo cyatangiwe ntabwo cyari cyo mu mategeko ya Mose cyaje mbere y'amategeko ya Mose urabyumva yes nta ntiwukizana ngo ni amategeko ngo niceje ubundi no na Mose yaracadopse amategeko ya Mose yacongeye mu byabo ni urugero icya kabiri iyo abantu bamwe bazigisha ubona harimo n'ishari harimo n'ishari rya ba bashumba baturanye babavuze akavuga ati ko baramuha amafaranga menshi ibiki n'ibiki icya gatatu kominote yacu ntituragera ahantu dutanga amafaranga atari itegeko yes n'umuhana tuba dutanga amafaranga y'itegeko iyo atari itegeko ntituba tuyatanga hari n'itegeko riri mu kuba ntituyatange urusengero fandarayizingi ni ukuvuga ngo ugomba guhaguruka ukavuga kuri mikoro n'utavuga kuri mikoro ntibatange amafaranga ubu iyo ugiye kureba mu yandi makominote baza batanga itangazo abantu bakohereza amafaranga kuri kashapu kandi ugasanga yaje menshi badatakaje n'umwanya waje mu miryango yacu mu mazu mu mazu yacu ni amategeko iyo atari itegeko inka ntizitangwa aba bantu bacu ntibaragera ahantu bibwiriza ntibazi ko bwiriza iyo zishurwa nubwo ntabwo tuvuga sinzi igituma abantu babujamo donke usanga ari umuzigo wa pasiteri ibiridingi bakoresha ntibashaka kuyishura umuriro ntibazi ko wishurwa kandi zose ntibyishurwa mu mwuka ntiwovuga rubwa ngo byishuke rero harimo n'akantu k'agashari icya gatatu abantu iyo bari kubwiriza ko twababariwe ibi byaha n'ibizoza ni nk'aho baba batanze guhahede yo kujya gukora ibizaha kera zamaze kubabarirwa which is not true ni ukuvuga ngo umuntu uri mu buntu nyabwo by'ukuri kubwirizwa gutanga icyacumi kuko deje aragitanga ntagomba kubwirizwa kutazokora ibyaha kubera ko bwa buntu buba bwaramubatuye mu byaha ni ukuvuga ngo ntazaha agomba kugwamo aba yarapfanye na kirisito abo n'abandi bavuga ko ntibahakana ko abantu bagomba gutanga amafaranga bemera ko mugomba kuyatanga ariko rero yatera bwo bamudushyiraho iryo ni ryo bazabarwanya yabwo kuvuga ngo nudatanga icyacu umujosha siko nutagira gutya bizogenda gutya iyo baravuga ngo bwiza abantu kure
bamenye kwikanisa rugomba kwishuka apana kubabwira ngo kudatanga ifaranga zo kwishura ikanisa n'icyaha uko niko babivugaho ubajije ukuri nakubwira urugero turabizi ko kiriya gihugu tugomba kugitabara yes ni bangahe bazatanga amafaranga gusa batabishuje batabishuje biragoye kubera ko nabishuje nabo basigaye bohereza message kare titwomenya ngo ni batabishuje oya tugaruke reka nkubwire n'ikindi uzutanga icacu ibi ndategereza ko abapasiteri hafi bose bashobora kwemezanya nanjye nta muntu n'umwe uzutanga icacu uzubaza iki cacu mikiza gikora yes nta muntu n'umwe uzutanga icacu urakomploninga mu cacumi ngo nitegeko ngo cyangwa sitegeko kuko nimba ari itegeko nimba atari itegeko ko catanzwe ikibazo kirihe icya gatatu nta hantu na hamwe bashobora kuvuga ko gutanga icacumi ari icaha yes what is the problem ikibazo ni ikihe ikibazo ntabwo ari ukubera ko ari itegeko cyangwa atari itegeko ikibazo ni ikindi ikibazo ni ikihe icyo rero nje dushaka kumenya ngo tubwire no ikibazo ni abantu gusa batari ready gukorera imana bari muri distraction urumva distraction bari mu abandi ntibazi ibyo barimo icyacu mwumva mutubwira ngo tanga dukeya imana ikugomororera imigisha siko bishaka kuvuga ko duhabwa imigisha kubera kuko hari icyo twakoze nk'icyo ngicyo kandi abo bene data bo hakurya hirya mu buntu ibo ntibemera kuko duhabwa imigisha kubera kuko hari icyo twakoze mwebwe rero mushingirayo mutubwira ngo tubanze dukore kugira ngo tubone guhabwa oya ntabwo ubundi nta nubwo dutanga kugira ngo duhabwe kubera ko hari ibyo imana kera yakoze yes tugomba no kuyishura hari ibyo yaduhaye no kuba gusa mpari ufite decision yo gutanga icyacumi cyangwa yo kutagitanga urumva deja ni umugisha iyi topic ko natinya kuyijamo dipe kubera ko ntabwo sindegeza ko dufite umwanya wo kuyanaliza wenda twazayikora ikindi gihe ariko ntabwo duha imana kubwira ngo iduhe ntabwo duha imana kubwira ngo iduhe ahubwo tuyiha deja mu byo dufite mu byo yamaze kuduha turabifite deja ntabwo rero duha imana kubwira ngo iduhe deja ibyo dufite niyo yabiduhaye rero ni nka kurya k'umwana umwana uza umugurira imbombo zitatu akakwima imwe kandi wenda uracyafite no rwa rusashe rwazo rwuzuye ariko wamara kumuha za zitatu akavuga ati wayi nkuhereza ni nkuhereza uragira gute donc icyo nshaka kuvuga ntabwo hari n'ingero nyinshi wenda abantu bagenda batanga nyinshi hano muri Amerika ho hari n'abantu bagiye bahari umuntu agatanga amafaranga ye yose agatanga 10% confidence agatanga 20 agatanga umutungo umugabo dukoresha muri bya za missiology yatanze imitungo ye yose yose arayigurisha agurisha amazu yasigiwe na se na ya sekuru ayashyira muri missiology ngo yatakaje imyaka niba ari 50 imyaka 42 if I'm not mistaken ngo atazi imana ati rero ndashaka kurekipera imyaka nsigaranye yose n'ubutunzi bwaje bwose ngarura abantu bari batuye ahantu bameze nk'uko tuye rero iyo njyewe ndi kumva twebwe turi kurwana n'icacumi none wareba abandi bantu ugasanga umuntu yafashe amafaranga ye yose yes yose sinzi ko uzabibuka wa muhungu ngo ni ayivane twabanaga hariya muri arubani yes ndamwibuka ye nigeze kugurisha imodoka afite ibintu byose afite zose aje kuri sitari zose donke aragurisha byose aragenda mu ivugabutumwa agaruka byarashize byose asigaranye itike ku izeru wamubaza akakubwira ati ibyisi ko biraje nibyo ubwira
hari umugabo witwa Hegimayi uzwi cyane wigishije abantu benshi ikalemi abo abana haze baba bafite n'ibindi ku ruhande tutome niko niba dutekereza ko bahaze niba dutekereza ko bahaze igituma twebwe tukiriko tugwana n'icacu mu nzara ntabwo ari bibiliya ntabwo ari amabwiriza ntabwo ari amategeko ni inzara kandi by'ukuri ndemera ko dushobora kugitanga kitari itegeko kitari amahame kitari iki ariko ntabwo turagera aho hantu yes ntabwo turagera aho hantu kuko no mu buzima bundi busanzwe eba habe n'umwamuzeye aho ngaho mwamusara wanjye kugira ngo muzotange amafaranga yo kohereza ruguru ni ukubanza guhangana inama tugashaka ibiboko dutambuka kubera umwanya mutoya dufite sinshaka ko tumutindaho nanjye dufite umwanya muto cyane wenda tuzogitegurira umwanya uhagije ngo tubashe kukiganiraho kandi kirakenewe cyane kugira ngo abantu babashe kumenya ukuri ni ukuhe muri side zose ko ari zibiri zihari nashakaga kumenya zimwe nka bibiri cyangwa se bitatu z'ingenzi bituma cyangwa se ushingiraho uvuga kuko ubu butumwa ni ubutumwa bwiza ariko kandi burimo n'ubuyobe ibintu hari ibintu uzana ngo bakoresha cyane ndaguha ku rugero k'icyo kwihana sibyo ntanumva ngo atari ngombwa kwihana ariko wenda ku rugero Pawulo amaze kubwiriza abantu muri gereza kandi Petero umwuka wera umaze kumanuka bazavuga mu mwuka wera mu nyuma y'umwuka wera abantu baramajitse mugabo mwene data dukora iki aravuga ngo nimwihane muhinduke sibyo icya kabiri hari igitabo nigeze gusoma cya transformation umwanditsi wacu yaravuze ngo nimba gukoresha imbaraga energy nyinshi n'imana ishobora gukoresha energy nyinshi aravuga ngo imana ngo aratekereza ko imana yakoresheje imbaraga nkeya mu kurema umuntu ngo imbaraga nyinshi zikoresha muri transformation ni ukuvuga gufata umwana habe nawe ufashe umwana wanduye kumwuhagira ukamutunganya ukamwambura imyenda isa nabi ukayimesa yasohoka ukabona wa muhungu arasa neza no gufata umwana utigeze wiyanduza ukamutunganya ngo ase neza uworoshe n'uwuhe imbaraga z'imana zibonekera muri transformation cyane rero nimba nari umusinzi nari umusambanyi nari umurozi nari umwicanyi nari umunyamutima mubi nari ngira inzigo imana itransforma ikankura muri izo ngizo simbisubiremo niyo abantu bandebye baravuga ati wawe imana igira neza ubu twari tuzi kubera ibyaha n'isura ugasanga yabaye mubi ukabona n'isura yabaye mwiza icyo ni icya kabiri rwose ubutumwa bw'ubuntu njyewe ndabwemera 100% ariko n'ubw'ababebe n'ubw'abana ntabwo ari ubw'abantu bakuru ntabwo ari ubwacu cyane cyane ntabwo ari ubwacu tuzi ubutumwa bwiza twabwigishijwe na ba data yego bashobora kuba nko misiteke y'amakomunikasiyo nini n'amaterambere na lokesheni ariko ntabwo tukiri mu butumwa bwo kuramizwa nk'uko ya Pawulo yavuze buriya ni ubutumwa bw'abana batoya tugomba kubwiriza binaha kugira ngo tubakure mu bugeyi tubagarure mu murongo mwiza tubereka urukundo rw'imana na grace y'imana ariko twebwe twarakuze tugeze aho turya amabuye n'ibindi akantu wabuze k'amashari waruvuze ngo ubona babivuga kandi barimo n'akantu k'ishari utekereza ko ayo mashari bayagira kubera kuko baba babona bagenzi babo bose bafite abakirisitu benshi baba batanga amafaranga bari guhembwa iryo ni ishari rishingiye ku ki waruvuze dufite abantu hano bafite amafaranga menshi ariko uzategere muri kominoti tuba twivugira abapasiteri bafite abakirisitu benshi yes ariko abakirisitu bagira amafaranga ni ngo oyayi uzorebe habe n'ibimanza zisanzwe uzi ibintu bimwe na bimwe bimeze cyangwa amakanisa umuntu azagira ubukwe mu ikanisa ryamuhaye amadolari 200 yes muri urwo rubanza kandi barya bayamuhaye bamutwereye ni abakirisitu barya kanisa yes ugasanga ikanisa ryasaze ngo ntibaguze kibodi ntiryakoze mu ruhago ya kiriya kintu hari ukuntu duharura umushahara wa pasiteri tugasa uzi ko ari n'amafuti uzi ko ari twebwe twenyine gusa ku isi dukoresha abantu badahembwa yes twebwe twenyine gusa ku isi donke dufata nk'aho pasiteri nta kazi agira
donke muri plaster wicaye wicaye gusa jewe ahubwo kimwe mu bintu nzavuga sizi ko nofa kwemera ko mu Kristo mu pasteri udakora full time di pasteri Wowe ni ngombwa ngo gushira agafaranga ubone kuvuga gucapinjira Uye sinavuze jewe jewe kuba mu Kristo mu pasteri twiriranwa muri company Yes jewe numva ko umushumba waje agomba gufata umwanya wo gusenga no gusubijambo no kuba inspire ari ku mupasteri waraye muri Alabama nikamwe ndetse bizanye ukuri sibyo muri Alabama nikamwe akaza rwana ni highway na urayizi yes ngo yasomye ijambo ngo yasenze ngo yakiriye inspiration kibyoshoboka hari tureke mwikamyo wende baje kuvuga ngo na targetinza abantu bamwe abakamyesa umuntu ugiye muri company twese tubwizanye ukuri saa munani za kumanywa akavamo saa sita za nijoro cyangwa saa saba za nijoro ahagaze ku imashini iminsi itandatu ni ukuri message yiwe tiyomera kimwe n'umuntu wari umaze iminsi ine mu rugo ari gusoma ijambo ry'Imana ari poze ari gusenga tizosa yes rero rwose abakristo bakwiye kwita abashumba babo bakabahica cumi bakabaha amafunguro bakabicaza akaba ari pasiteri umuntu abakristo bari mu kwitaba Imana mu muhana mukaza muhiga pasiteri mukamubura ari muri hayuwe ninde bahaye itike ni pasiteri niko yes reki je tugutambugira aho ngaho tugushakira umwanya wacu ariko ejo bundi tugira gucya tubona inkuru ziracikikanya ahantu umukobwa w'umunyamurenge cyangwa se umugore w'umunyamurenge wabanaka atemye umugabo nuko topu kigo zazanye ziri kuvuga uko mbivuze nolo turiga ndewe zangu yondi kakanda kose umukobwa w'umunyamurenge atemye umugabo noneho ingerageza gukurikirana amakuru ahenshi yatandukanye ariko nzi bishake kumvikana kubera kuko ni nico tutamenyere hari n'abandi bazavuga ngo byahoraga mu banaka ariko noneho nyine zaje guse manyamurenge nawe rero utekereza gute ibintu byatugezemo byo kuba ingo zishobora gushwana zikagera aho zigera ku rwego rwo gukora ibikorwa bibi nka biriya ndagitekereza hiki ubu natubwira impamvu igituma ingo zishwana zikagera aho zikora biriya bintu bo ari igihe abantu bazakabye ibintu kurwana n'ibisanzwe n'iwacu abagabo n'abagore bari basanzwe barwana gusa ntibimenyerewe ko umugore w'umunyamurenge ari we ukubita umugabo ari we utanga icya kabiri ndi excuse amakuru yo kuri social media hari abantu bagenda bayatoratora uko atari ariko wenda tugendeye kuyo tuzi ni nkaho nyine umugabo ashaka kuba yarakomerekejwe nimba ari ikintu bamuteye nimba ari cyo bamukubise tutubizi ariko assaulte je wibyo nabonye ni nkaho ari we ufite kese ya assault cyangwa gukubita agambiriye ndatekereza ko ntibyumvikana ariko kandi birumvikana kubera ko igihugu turimo iyo abantu bavuze ngo ibintu iwacu ntibizabagaho hari ikintu babirengagije deja babirengagije ko tutari iwacu yes urumva ntabwo turi muri zura ntituri mu minembwe ntituri mu gahwera niho iwacu kwa basogokuru turi muri Amerika kandi hano muri Amerika hari amakesi menshi yurebye hari amakesi menshi y'abagore bakubise abagabo barasha abagabo b'abanyamerika yes rero hari amafakte menshi hari ibintu byinshi bishobora kubitera ariko nyine biriho uteke oya nibyo nibyo dushaka kumenya twari tumenyereye kumva ngo umugabo yakubise umugore kuva muri byo babageze babadiha
Incuto si gitanga za kumva kumugabo n'isumo umugore no muri kibubage zagira ucyonyana ka kwisa umugore turamanuka tugera mu mishasha dusanga bazaba bakubita kugeza nanone ariko nibwo bambere twumvishije umugore gwa kwisa umugabo ingoma se zaba zitangiye guhindura imirisho se byazatugezeho ubugire twitegure ingoma zayidimirisho kera ni gute tutabiza ahubwo wenda amakuru ni wacu ntibirahagera urareba wende turese ama blague ino gihugu uko giteye iyo abantu barwanye iyo umugore n'umugabo barwanye yes nta gihamya gihari ari nta wundi muhamya uhari enshi iyo bashitse umugabo ni uja mu gihano ndavuga iyo politije yes umugabo ni ugira ingaruka hari n'amakesi y'inaha ndetse no muri community yacu arahari aho umugore abeshera umugabo wenyine akikomeretsa cyangwa akagira gute akavuga ngo umugabo yamukubise ashakira nawe umugabo kuko amakesi menshi dufite niyo problem amakesi menshi dufite n'ay'abagabo bafunzwe cyangwa bafite amakesi ava ku bagore bamwe babenshi we n'abandi bishobora kuba rukure bamwe bashobora kuba babi kubera ko tumenyereye ko abagabo bakubita abagore iyo bavuga yes. Umugabo bakubise umugore tuba twumva kiri normal ariko hari n'abagabo bashobora kubeshirwa kandi atari bo batangiye iyo kesi kubera ko iyo bimeze gutyo iyo polisi ije umugabo n'umugore bombi ni ushaka bombi bakomeretse kenshi umugore ni umugabo niyo bafunga yes iyo muri mu rugo polisi kaza ishaka kubanza gusa nikemura amakimbirane ntabwo izibwira umugore ngo nasohoke mu nzu azasohoka umugabo donke kubera izo mpamvu kubera politike cyangwa sisiteme ya kino gihugu ukuntu yubakitse abagabo bagiye gukubitwa ari benshi mu yandi magambo yo kuvuga hatagize igikorwa aya makesi aziyongera kurusha ayo dufite kubera ko iyo umugore agukubise kakubiye sinzi icyo yari ashaka nicyo gituma tutabyinjiramo kandi kuba tutazi amakuru the entire story ko yayo dusoma kuri social media ariko buriya ni nkaho bashaka ko umugabo amukubita yes abari gushaka ko umugabo amukora izi kesi ni wacu zarahabaga hari umugore numva kera bavuga ko ngo yigeze kuja kuzana umugabo aramubwira ati ngo akabwira umugabo namukubita ngo yamaje kuruzana ati nguru kora kubita gira gutya gira ibyo ngibyo birasanzwe rero ino abikoze umugabo akemera akagwa muri wa mutego akamukubita ubu wenda umugabo tuba tuvuga indi sitori itandukanye cyane n'iyi ngiyi ariko iyi ngiyi iri difera kubera ko hari ama evidensi agaragaza ko umugore ari we wakubise cyangwa wagize gute umugabo umugore wenda nta ma image yiwe yandi twabonye cyo gituma tubyirinda kubikomantaho cyane ku buzima bwa buri personel ariko icyo tugenderaho ni uko iyo barwanye benefice cyangwa ingaruka nyinshi zije ku mugabo kurusha yes ariko nubwo tutabyinjiramo cyane kubera ko nta makuru ahagije wenda tubifiteho icyo dushaka gusa ni nko gutanga inama nagiye mbona abantu benshi bareyakita kuri iki kintu benshi bavuga ngo uyu mugabo ntagasuranye n'uyu mugore uyu si umugore bimeze gutya na gutya bagashaka kumugira inama yo gusenya kuruta kuba bamubwira iyo kubaka nkawe rero nka Muyoboke Frank wowe uratekereza ko muri aka kanya uriya mugabo gusaza inama ushobora kumugira niye hejuru y'uriya mugore we mvuge ko umugore wagukorera akanyafu kandi akagukozaho n'akantu gatumye amaraso ava nubwo tutazi ako yakoresheje ko ari agaki ariko tujyure n'umugore mubashakanye siko tutitaye ku marangamutima n'amanama y'abandi bantu no kwihanukira bikurikiranye n'ikigo cyabaye inama ushobora kugira uyu mugabo muri aka kanya ni iyihe kuri ibyo bintu mbo hariyo amafakite menshi umuntu ashingiraho atanga inama iya mbere ikomeye ni informasiyo
Yes. Eske iyi kese igizwe kingana gute? Eske hari ubundi byigeze biba? Eske byaba inshuro zingahe? Noneho umaze guselectiona ayo ma information yose. Ni ushobora kumenya uko utanga inama y'uyu mugabo. Ariko kimwe mu kiriya ni abuse. Iriya ni abuse. Nakuvuga ngo abuse ziri mu buryo butatu. Hari ziri physique, hari ziri mental, ino muri Amerika bavuga ni ziri sexuel. So nakuvuga ko iriya ni abuse. Ngarutse ku muco wacu. Umuco wacu uvuga ko bagomba gufixa biriya bintu. Yes. Bagomba kwicara. Zirara zishya twebwe bwaca mu gitondo tukazi twemena hamazi. Ya ariko ureba probleme dufite. Kera abagabo baricaraga bageza baza bakicara bakabaza umugore kandi bakabaza umugore bakabaza n'umugabo kandi akaba ari abantu atinye. Yes. Urabyumva? Akaba ari abantu atinye. Noneho ubu nyine ntabatinye kubera ko ntawumutunze afite sheke yiwe yoje muri apartema bamuhana cyane support n'uwashaka. Rero kiba ari ikibazo kigoye. No kuvuga ngo bagomba kwicara. Iba yari case repetitive. Ibi nibyo no muri Amerika usanga umwe akicundi. Yes. Umuhungu ashaka kuba umuhungu wenda ntazi ufite masons ashaka guhindukira. Eh, aragaragara no kwifata kubera ahubwo sinzi n'ukuntu bamukubise. Ashobora guhindukira ya mukubitusha. Ya mukobwa akikubita akagonga igikuta agapfa. Yes. Changwe nimba uko numvishe numvishe ngo yamuteye cyagi ya container ya ma flowers. Ishobora gufata ahantu hatariho. Yes. Ishobora gukora ahantu hatariho uja kwiterwa kufita akabigendera umuntu akitaba Imana. Rero ni kese iri deep igoye nico gituma muri counseling bisaba ko mwicara mukaganira mukareba ya makese iri pese kangahe ya amazi inshuro zingahe aba iyo ibaye ari ikintu kisubiramo kandi ukareba kiva kuri step ntoya kigenda kizamuka ico gihe kese no gutandukana kuko ari ibintu batekereza tukavuga divorce tukavuga ukristo tukavuga ariko umuntu adivorsa arukwa ahari ariko iyo ari kese ya abuse ishano gutwara ubuzima bw'umuntu kuko uwinyo umuntu azaganyerera muri sara kare dushe akabara ukagenda rero gutera ikintu cyane cyane mu buhanga gishobora gukora ahantu hatariho umuntu akitaba Imana. Natekereza ko babegereye bo begera bakaganira bakamenya iyo kese relema turetse ubwo ndavuga abantu ba famiye itorero arabishinzwe. Natekereza ko abana bikoze wenda bakamwegera ariko iba yari abuse iri repetitive makwiye gutandukana. Yes, urakoze cyane. Ntekereza ariko nyine mureka tuganire kubisa nabyo. Ndatekereza kuko atari ikintu bavuze mu gitondo kimwe gusa ngo bama bashwana bagere kuri rwa rwego rwo kuba bakomeretsanya cyangwa se bamwe baboheshanya. Ni ikintu gishobora kuba cyaratangiye kare kandi kitari muri rwa rugo gusa wenda nubwo bari yari bo bagiye kwa rubanda niko navuga. Ariko kiri mu zindi ngo cyane cyane ingo zina ahangaha muri ibihugu twaje mu mahanga. So ni iki rero mu bintu ubona bituma abagabo n'abagore kuri ubu nyine kubaka byarabaye ikibazo ugasanga intambara n'izinshi ugasanga ama divorce n'abanyamerenge bo kenshi na kenshi nti ba divorce barahukana no muri Amerika basigaye bahukana usanga bacwanye nti ba divorce ariko umwe agafata utwiwe akagenda undi akagenda bitabaye official. Utekereza ko ari iki kibitera kandi mu buzima bubi barabubanyemo basangiye akabisi n'agahiye bariye ubusa bambaye ubusa ariko ahantu bari bageze niho hantu ho kugira ngo babashe kuryoherwa babashe kugera ahantu baryoherwa n'ubuzima bafite amafaranga bameze neza uko barabona ibyo bashaka kubona ariko akaba ari bwo batandukana. Utekereza ko izi ntambara rero n'umuryane mu mago yageza naho tugeza ku bikorwa nka biriya utekereza kuko iterwa n'iki? Bo wenda dukoreye no ku ma statistics yo muri Amerika cause za divorce zirahari ni nyinshi. Yeah. Ariko kimwe ntabwo wenda nkore kuri urugero
rusanzwe ngiye nzanibuka nshikano muri America na gambire nashatse mu roommate banshakiye mu roommate nashikiye muri California uwo mu roommate twabonanye nawe n'umuntu duhuza yumva ko dushobora kubana neza inshuro zitandatu kugira ati abarumete mubana gukena ariko nja gukora ubukwe nizere ko yari umuhungu ino ngo bazaba kubita nabo bako yari umuhungu bo ndetse yari na famiye noneho ngo arangize donc twabonanye inshuro nyinshi zitandatu nimba tibeshe kugira ngo turebe nimba bishoboka ko dushobora kubana ariko yes. Igihe cya mariage njyewe nzanibuka neza ko dushobora kuba twaragiye muri counseling inshuro zitatu hamwe na kajanje nyine n'abakora indi yo wenyine duhuza turahura nawe kandi na pasiteri arimo kudushingira turi batwembi turasa turahura irindi ndongo urumva twembi nawe n'umushumba twabonanye inshuro zibiri nidushaka tuvuga ko twabonanye inshuro zitatu umvishe umurumete nyinshi kandi uwo murumete ni umuntu tubana amezi atandatu arindwi tugatandukana yes ariko uwo tugiye kubakana ubuzima bwose kanseringi yatwaye iminsi ibiri cyangwa itatu kandi nayo ugasanga ari amasaha abiri cyangwa isaha imwe kandi nayo mutayitayeho cyane donke tuba twarambiwe kugira ngo tujye gutegura ubukwe mu mwarambiwe rwose mvuga ati ibi bintu abapasiteri badushiramo icyo nshaka kuvuga ni iki ntabwo turi prepare yes donke tujya mu ngo tutabaye noneho hariho nk'abagiye bakora amakwe batanabana nje ugasanga umwe atuye muri state imwe undi atuye mu yindi ugasanga umwe atuye muri Afurika undi atuye muri Amerika ugasanga umwe atuye i Kigali undi atuye Nairobi noneho agasubira hakabaho n'andi mafakite twagiye tubamo iwacu ugasanga abagabo baba kure yes wenda umugabo ni umucuruzi yigendeye za bujimayi za hehe cyangwa imunga noneho ugasanga ahantu babaniye ni hano kubana igihe kirekire ni hano ayo izo ni ibintu bigenda bitwa affect nigeze gusoma statistique ubanza muri ya myaka ya corona habaye ama divorce menshi cyane ateye ubwo hano muri America muri lockdown noneho abantu abagore bari basanzwe bakomproninga muri America ngo ntibagire umwanya wo kubana n'abagabo babo bigendera mu mirimo noneho baricaranye bakiriranwa bakararana bakiriranwa bakararana bakiriranwa mu nzimwe badasohoka batagira gute bakama bakorogana bagafayiringa divorce mu rwanda so natwe harimo ako kantu ko kubana tuta bimwe na bimwe tutari tubimenyereye ikoze ikomeye tekereza ikomeye ni finance yes kandi iyo tuvuze finance jewe muri opinio yanjye hari igihe abantu batekereza ko ari ukubera ko abantu bafite amafaranga oya ni ijambo donke abagore benshi b'iwacu ariko iyo tuvuze benshi nyine ni majorite ariko harimo n'abandi batari muri iyo kategori amafaranga bari bagira kubera ko nta faranga bafite nta jambo bari bafite noneho yamara akaza muri Amerika agaba ariko akorera amafaranga angana cyangwa ruta y'umugabo akorera urabyumva jewe ikibazo gikomeye nzantekereza sintekereza ko ikibazo gikomeye wenda ikindabizi ko abagabo benshi bataza kunyemerara kwemezanya nanje hari igihe dutekereza ko abagore ari bo batari prepare guhandolinga izi responsabilite ariko n'abagabo ntibari prepare yes donke umugabo n'umugore wese twovugisha ukuri abantu bazanye muri kino gihugu umugabo ariwe wakoraga umugore adakora sintekereza twobona kipurusi imwe wenda ntabwo ntekereza ko bigeze bicara mbere yo guhurira indege ngo babwirane gati yewe tugiye muri Amerika niho wagaba amafaranga uzakorera yabo naje nkorera yabo none dore ko tuzoye managing nshobora guhabya nawe wenda wafasha n'abandi badufasha bazabiko bazakoreho comment nimba ndi wrong iki kintu bazonyandike bazokwandikire uzambwire yes ntekereza ko ari bake bicaye bagakora gahunda y'uko bazaza bakoresha amafaranga batarayabona sintekereza ko bahari ariko nk'ubundi twakora imibare y'uko tuzayakoresha tutarayabona tubudamutse tutayabonye icyo nshatse kuvuga ni ukuvuga n'undi mugore atarakoraga atinjizaga amafaranga mu muryango
mukaba noneho muje mu gihugu azo yakorera urabyo yes nukuvuga ngo mugomba kukivugaho mhm ariko yahagurutse akaje mu kazi zekinje akaje mu kazi ahubwo amafaranga akaje kuri konti araje kuri konti yes konti iwe bwite araje kuri konti muhuriyeho araje kuri konti yawe ikintu gikomerera aho ngaho ni expectation umugore mu mutwe wiwe mu bitekerezo bye hari ukuntu abitekereza bizagenda umugabo nawe akumva hari ukundi bizagenda iyo rero bidahuye bizara conflict yes and you conflict ari so itakemu irakura donc ara abagabo kibari prepare kumenya ko agiye mu gihugu kandi umugore azaba afite income ingana n'iyiwe ngo bicare bakivuge kitarabo umugore ntabwo yari prepare kumenya ko nimba ari mu rugo ikino nonge mu gipasiteri nubwo yaba akorera amafaranga menshi kuruta umugabo yes ariko agomba kuguma kumenya ko ari umufasha w'umugabo kubera ku kibazo sa amafaranga bakoreye ikibazo ni submission ikibazo ni ukumenya ngo ninde mutware jo numvishije ko ndabona umushije avuga ngo uwinjiza menshi niwe mugabo yego donc ni kibazo gikomeye kandi kigomba guteretwa mbere yuko kiba yes ndabizi ko wacu tugira ibibazo byo gutegura ibintu bitaraba ariko ino muri kino gihugu dutuyemo abantu bazabanibaza abana bazobuzara nigeze kumva inyigisho nyinshi abantu bakavuga ngo abahungu n'abakobwa amakomantere ngo bari mu gucira guca ko kuzara ngo bagatarabuzara kirahuri cha fanta ngo batarakora ubwe ngo bagace yes bishaka kuvuga ko kubivugana n'umufiance uba watambutse umukobwa ko waje tse zobuzara abana bangahe mukiri muri fiance umva yamenye amavuta urumva yes ntabwo muri imana ngo babona cyangwa ntimubabone ariko preparation ni ukuvuga ngo aba bantu tibari ready kuvugana donc cyanyuma iyo tuvuze ku mafaranga njewe ntabwo ntekereza gusa amafaranga income kamani ni otorite income umugabo akavuga ati ndacara umugabo nubwo wahembwa amafaranga angana gute umugore akavuga ati amafaranga nayanje ntugomba kuyategeka utambiye niyandi magambo tugomba kwicarana tukayategeka twembi ni ukuvuga ko abo bantu bombi bagomba kuba bari prepare yes ariko niba bataba prepare hazobamwe amakonflikt kubera ko iyo abantu bateranye udusahani cyangwa amasafuriya reyelema ntabwo ikibazo ari amasafuriya hari abantu nigeze numva bavuga ngo imodoka ngo kohereza amafaranga muri nokesa nyine ngo gucitinga ngo kugira gute zose nishake kuzana n'iki cyo gucitinga uyu ni statistics cyane nko muri ibi bihugu igituma uvuga imirimo bihugu nuko bo iki cyo gucitinga se nacyo uragi mubona amafaranga nego ubushakashatsi aba kologe hafi bose bemeza ko gucitinga atari necessarily irari yes cyane cyane ku bagabo bavuga ko umugabo ashaka no guca inyuma umugore atamwanze akinamukunze ariko kandi tugarutse ku kintu cy'ukuri nacyo gifite inkomoko mu mibereho mu mibanire y'umugabo n'umugore batabanye neza biroroshye cyane gucitinga imana muri we n'ayandi mafakta asanzwe batabanye neza mu buzima busanzwe donc umugabo atari respecte bishobora gushika icya kabiri uwo mutungo igihe awukoresha umugore atabizi cyangwa umugore akawukoresha umugabo atabizi izo birimo amakonflikt ni ukuvuga ngo ntabwo nicyo nari nshatse kuvuga ntabwo biriya biba zo gucitinga no kugira gute no kurwana ntabwo ariyo baze ntabwo aricyo kibazo ariko icyateye biriya nicyo kibazo yes agucitinga ngo uza guterwa na byinshi cyo reka tugitambuke
ariko si kimwe urajumva ntabwo ari kimwe urabona iwacu tugira ijambo ryitwa ingeso hari abantu bakorera ibintu ingeso nibyo ndemera ko ingeso zibaho ariko hari n'abandi bidaterwa n'ingeso biterwa n'uko wenda baburiye ibyishimo aho bakagombye kubibonera biterwa n'impamvu nyinshi yes nyinshi rwose kandi nyinshi ndende izo zose zifite n'ubushakashatsi bwinshi yes reka none se aba bene data babavandimwe ndavuga abadamu tubane nabo gute hari umugabo twaganiriye ejo bundi aravuga ngo nta confidence bakigira kubera kuko bazi ko abagore bafite polisi mu ruhande rwabo umugabo n'imishyaganya nayo mu 1-1 polisi yaba yashyize bigatuma abagabo rero batagira zijya confidence zo kuba ari abagabo hehe mu rugo akaba ari umugabo usanga n'umugore akoresha amafaranga uko bidakwiye agatinya kumubwira ngo ntabwo ari kuzagombye kugenda ariko ubu nyine ndabona bahinduye imirisho na bakina mama bagezweho aba bantu rero ngaho nk'inama mpera aba bantu inama tubane gute nk'abagabo n'abagore kugira ngo twirinde izi ntambara za hato na hato communication niyo key number one yes no kuganira nabo hagiye ari n'abantu bagira ibibazo naje ari umuntu twaganiriye ejo bundi numva bo afite ibibazo bisanzwe mu rugo ariko usanga afite n'abajanama babi akubwira ko azabikura mu nyungu nibatandukana ko afite inyungu ariko ubwiye ubanza niba ntibeshe child support ari current pursa yes umugabo ugaburira abana bose uzi ko ntare ndetse ni ukugaburira abana bose ni ukuvuga kandi abanyafurika tugira benshi yes kandi kenshi abakiri batoya atandukanye n'umugore ntareka gushaka undi direct arabyara n'abandi nyuma y'abariye ni ukuvuga ngo abagabo benshi nawe ubu nyine bakubwiye ngo 40% y'amafaranga uzi ukorera ariyo uhereza umugore wasanga usigaranye menshi cyane kurusha ayo uzi udepansa none yes ni ukuvuga ngo iyo umugore agiye muri divorce kubera impamvu zo kwibeshya ku mafaranga aba yibeshye cyane kubera ko aba arekuye sampurusa agatwara 40% niyo make kurusha ayo yari afite ayo yari afite yeah umuntu twabanaga hariya muri Albani yagaza atubwira yari afite abana benshi nyine ku ruhande no muri Congo Brazzaville akavuga ati turi umwana umwe ati bati najye amafaranga yo kwishyura telefone ku kwezi umurongo gusa umurongo wa telefone mbese adashaka kuvuga ko ari make ariko ikintu gikomeye ntekereza cy'inama burya ibintu byinshi bipfira muri communication umugabo avuga ijambo umugore akaryumva uko utarivuze umugore yavuga ijambo ukaryumva uko atarivuze ariko ikintu cy'ingenzi ni ukwicara bakaganira kubera ko iyo bombi bashaka kubaka hari itandukanye neza mbona ingo zacu cyangwa iza ba data n'izi ngo zina ntabwo abanyamerika uzo bitegereye hari igihe bazavuga ngo let's try bakaja muri foyer muri mari agiye guturayinga icyo gihe biba byarangiye tizokunda agiye guturayinga ntiyogumayo yes ni ukuvuga ngo habaye conflict avamo itandukanye n'ingo za ba data n'izacu cyangwa n'iyi generasiyo nuko twebwe twumva ko dufite option ya divorce ariko ibo bumvaga ari forever nicyo gituma n'ubundi yabagirifu nicyo gituma ikibazo cyabaga kirimo bagikemuraga ni ukuvuga ngo ushatse gukemura amakimbirane hagati y'umugabo n'umugore umwe muri bo adashaka ko ashira ntabwo ashobora gukemuka ariko iyo ari ikibazo iyo bombi bemezanya ko this is forever uru ni urugo rwacu kuzogeza yesaje iyo bicaye bakaganira bombi premiere bakaganira iyo baganiriye bituma batora solution kuko iyo bayishaka barayibona iyo batayishaka ntibayibona ariko iyo bayishaka barayibona ikibazo cya confidence umugore wese utekereza ko igisubizo cy'urugo rwe kiba muri polisi ntarwo afite yes itangazo nuko ntarugo afite kuko nta mugabo n'umwe uzoza mu rugo ngo arutunganye
atarufite mu jambo adafite autorite yes ngo itandukaniro ry'umugabo itandukaniro ry'umugore uri submissive ubaho umugabo we nuko ubaho umugabo we igiye gusaba adafite ibyo bahurije no kuvuga ngo njyewe n'umugore nimba nshaka kugura imodoka ya Chevy na wagashaka kugura imodoka ya Kia titubihurizeho unyubaha nico gihe tutahuje akubaha ya decision yanje kandi akumva ko ariyo nziza yes niko kunyubaha naye gihe twahurije kwimukira Michigan cyangwa kwimukira Indiana twahurije twabihurije ndamba iyo twabihurije nico cerekana umugore wubaha umugabo ikibazo rero kirimo muri ibyo hari n'igihe n'umugabo aba afite amakosa heka none akavuga gusa ngo ndumugabo nije ngo icyo kigomba kuba icyo gihe haba hari ikibazo ariko bicaye bakabivugana umwe akerekana impamvu atekereza ibi undi akerekana impamvu atekereza ibi bamara bagahuriza ku ijambo rimwe ni sawa batarihurijeho hagomba kuba umuyobozi cyo gituma muri kampani tugira ba manager n'aba supervisor na HR ubwongiye tumvikanye hagomba kuba hari umukuru rero urugo ni rusubira kuri ya principe y'amahame y'ijambo ry'Imana uzubakika ariko nitugomba kuvana mu buturage bwo kumva ko umugore duturanye muri Amerika muri New York ari wa wundi wo mu minembe oya nta muntu ushaka kurara muri company ngo akore 5,000-10,000 ubidepense uko ushaka ngo nuko tubanza tukabaka impushi Niko. Icyo nacyo ni kibazo kuko urabizi ko twebwe twemera ko badusaba impushi ariko twe tukumva ko batora dusaba. Yes, turabatware. Niko. None se ko turabatware. Gura ari umutware wa rwose abayi. All right. Ubona ugise uruhusa ni kindi. Mm. Ariko ubwiye ubamagaye umugore ndatekereza ibi nibi nibi nibi. Yes. Ejo bundi rero cyo tukirekeye aho ngaho ejo bundi turaganira nawe turi kuganira hejuru imyitwarire mibi iri kuba mu ruzeruko rwacu cyane cyane rw'abanyamurenge cyangwa se rw'abandi banyafurika bose batandukanye ukomeza gutanga inama zitandukanye z'ukuntu abantu bagomba kugira imyitwarire myiza mu byo bumwe cyangwa se ubundi ariko nyuma ya cya kiganiro banza baracumvishije tugira gutya tubona amavideo atangiye gucicikana y'abana b'abakobwa cyangwa se abagore bambaye ubusa uko bavuze ese Frank Pastor iyo myitwarire y'aba bantu bayivuga kamaze ngo kutuzi kandi amakuru mfite nuko video yacicikanye yaturutse Michigan okay icyo kibazo kiragoye ni topic namenye uko nyivugaho umunsi nakuzishye uyu munsi kubera aza nkubona gakeya gashoboka ni ukuvuga ngo turaduhura kubaza ibyo mfite byose yewe natekereza ko harimo amaherere muri aya mavideo n'amafoto ariko ni kujyana kubwiye ni igihugu dutuyemo gifite umwuka wacu yes ariko to be honest njyewe simfite ikibazo ku bantu bafashe amavideo mfite ikibazo ku bantu bayatunze ara bayatunze nta yakugezeho cyangwa yakugeze yahita narayumvishije ariko nta yangezeho icyo nshaka ni iki by'ukuri harimo ikibazo gikomeye ubwa mbere wenda naza gutanga inama nyuma ariko nabanze mvuge kuri uko no mavideo aboneka yes vuga kugira ngo nabayakeneye babone uko bayabona oya amavideo yose nabasohokamo ayo fite da yaje kuvuga ku kintu cy'uko aya mavideo akorwa gute kugira ngo amavideo okay mbo icyo ndakivuga mu nzira imwe ngifite experience njyewe nize videographer
tuzi gukora icyo bita mask ushobora ku masking ikintu ushobora gufata uno mutwe wanje kawukuraho ngashyiraho uwandungiwe Photoshop ushobora gukora Photoshop niyo bita mask cyane cyane ni ukuvuga ngo ushobora guhindura image y'umuntu ugashyiraho undi yes icyo kiroroshe cyane abantu bazi kubiverifya bashobora kubiverifya bakamenya ko ari fake cyangwa ari original ari yes rero impungenge mfite muri byo nuko abantu bashobora gusohora ama video ari fake igasebza umuntu hari ama video y'abakozi b'Imana benshi twagiye tubona nuko bavuze abakobwa cyangwa abahungu bato hari n'abantu bakuru hari n'abapasiteri yes sibyo hari n'abandi bantu bakuru biyubashe b'imfura tuzi kugira ngo tukabona asohoye video kugira ngo tukabona haje video kugira ngo tukabona haje photo ari kwa mwe yari original amwe mwe nabonye je ka fake yari irimo kabisa ni jewe ndayo nabonye cyane cyane ngo muri wenda n'umwanya wo kwiyegzamina amenye ko ari cyangwa atari yo agushobora kuba utarazibonye kuri niba waramenye ko hari z'abakuru ukamenya ko hari n'iza abakobwa ukamenya ko hari n'iza abato ntago wabuze imwe muri izo ngizo nawe mukubitana mu mihanda hanga nzanzuva impungenge ya mbere mfite kandi rwose niyo ikonsani iri serie ubwa mbere ni ukubanza kumenya authentication y'iyo video iyo tuyitoye iyo yinjiye muri WhatsApp yawe dore ko ariho dukunze gukoresha nawe uyoherereza undi undakayoherereza undi undakayoherereza undi undakayoherereza undi none ikabibaye nk'aho muhamije ko ibi bitari ukuri yes kandi mutafashe umwanya wo kure uko kuyotantikeshinga ngo mumenye ko ari ukuri iyo ni impungenge ya mbere bishaka kuvuga ko nuwobesherwa bakamukorera Photoshop igasohoka kubera ko abantu deja baba bihutira kuzisangira usanga ari ikintu camaze kugenda kigatambuka ari n'abatayireba kabisa imugera akabanza akayohereza nabo ubwe watarayireba yayitanze rero icyo ni ikibazo gikomeye icya kabiri ni ukuvuga ngo iyo hasohoye ifoto y'urukoza soni y'umubyeyi umuntu w'umugabo cyangwa umwana uyu muntu afite abavandimwe yes afite abakwe afite abakazana afite basebukwe afite itorero afite kominota abamo tugomba kugaragaza kuba kind tukavuga ngo nimba uyu muntu yakoze mistake n'umuvandimwe wacu mistake yabaye iriya foto yasohotse rero tugomba kugerageza guproteja aba bantu bajye bamuzunguza nimba we tutaramufitiye n'imbabazi ariko hari abantu bamuzungurutse icya gatatu abantu bakwirakwiza iriya foto yambaye ubusa none ibi ngiye kubivuga nk'umukozi w'Imana yes baba bari kwamamaza urukoza soni kandi twahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza ntabwo twahamagariwe gukoza n'isoni twahamagariwe gutwikira ibizaha n'intege nke z'abandi ntabwo twahamagariwe kuzamamaza yes rero umuntu w'umugabo reka nivugira abagabo kubera ko turi abagabo gusanga ubitse ifoto y'umwana w'umukobwa ungana n'umukobwa we cyangwa nubwo yaba atangana n'umukobwa wawe nawe ukaba ufite umwana w'umukobwa sipoza ko uwo mwana ari uwawe ushobora kuba utanafite n'umwana ariko ufite mushiki wawe ushobora kuba utanafite n'umwana ariko ufite mushiki wawe yes ufite nyoko ufite banyogose sipoza ko uyu ari umushiki wawe cyangwa ari umukobwa wawe eske wakwifuza ko abagabo mu muhanda wose bayitunga wakwifuza ko abagabo bose bo muri Amerika bayitunga ndatekereza ko nta muntu n'umwe wavuga ngo yego kuri icyo kintu rero ikibazo gikomeye yego umuntu wafashe iyo foto ni ibisanzwe ariko si ibisanzwe ariko umuntu wayohereje akayikwirakwiza icyo ni ikibazo nawe afite ikibazo kingana ndetse kije kuruta wa wundi wayifashe ariko wibuke kuko uwayifashe mbere yuko igera kuri aba bantu ngo bayohereze wibuke ko yabanje koherezwa n'uwayifashe si ngo nimba umufano niba ari njye ufashe iyi video tuvuge ndayifashe reka turare kuvuga ko yifashwe n'uwundi muntu kubera ko aho biba bishaka kwerekana andi makuru ndayifashe mbere yuko ikugeraho wowe nk'uko nibyo wabanje kuyohereza
kanda wanga wabugira inama nabaye bisivinzi muri wanje sego ese ese nyiri bwite wabaje no kwifata mu video banze tubwire papas kwanga yo kugira umuntu yifate video yambaye busa isura yiwe umubiri wose video cyangwa ifoto abafite nyine ntego ngo yifate iyi ya foto namara ari nakake ndayoherereza ayicara muri telefone aba nizeye mpamvu zimwe zamuteye gukora biriya bintu Bisogna che lo chiede, guai, Ariane. Vedi, non mi vuoi da oggi. Boh, non sui ambiti. Quindi, non mi senti che sono qua da soli. Ariane, ma oggi ho fatto un vano con Boga Menci. Yes. Easy information, guai. Zi intended the curry works. Yeah, I just in the middle of a recording. He got the corner. Kandi turi ko tuganira antrenu. Yes. Ukagishira ku rubuga kitagenewe. Urumva icyo ni kibazo cya mbere gikomeye. Rero iriya video sintekereza ko ntaraje kuri uriya muntu wayikoze. Sintekereza ko umuntu wayikoze yarashaka kwibonwa n'abantu cyangwa ifoto. Yarashaka kwibonwa n'abantu bose bayibona. Umuntu yari yayigeneye. Yes. Arangira imukubita. Noneho wa muntu yayigeneye abari wihereza abandi icyo iyo ni infidelite irimo kandi turetse kubeshana abana bacu b'abahungu hano bafite amavideo n'abakobwa yitwa ko ari ababoyfriend n'abagirlfriend wenda atari cyo kibazo turi kutuganiraho noneho barekana bafata ya video y'urukoza soni wa mukobwa akayisambariza abantu uburyo bwo kumukoza isoni gusa intention bwa mbere nuko umukoza isoni kandi intention ye muharanya nimbi sindi ko shigikira ko ayifata ngo ayimuhe hari na uwo yari igenewe nuriya sibyo hari amabanga ufutanye n'umugore wawe mututazi uyu munsi mutandukanye umaze imyaka itanu utarayasohoye ukayasohora what does it mean ntugambanye yes no gusohora turi inshuti ibanga ryanje nawe urizi kubera kuri inshuti yanjye nimba uri inshuti ushize tugomba kumena rino banga ariko donc nshatse kuvuga ko hari uzi ko hariyo n'amafuite hari n'abantu bafata iyo video ari yiwe sinzi impamvu iziki gihugu cy'ubusazi ugasanga iri muri telefone ye umuntu yakora kuri telefone yayisangamo akayiyoherereza Yes. Ano bari wogenewe. A wayiyoherereza ukayisakaza, ukayikwiza isi. Icyo ni kibazo cy'abantu. Icya kabiri, cyanze kuvuga ku bantu ba yagenewe umuntu runaka hanyuma akayihereza abatarayigenewe. Yaba ari message, yaba ari foto, yaba ari video, icyo kintu ni ubuhemu. Icya kabiri ngaruka ku bana batoya cyangwa abasore cyangwa abagabo bafatari ama video ndashaka kubabwira hari ababigize ama episode bononeho hari uyibona ukabona n'impanuka n'imwe hari abandi bafite hanze bafite ama rebo makuru ntazi umunyamakuru biragoye wa mugabo turaza gukwitinga niko bo simbizi umuntu ashaka gufata ashaka kuyakora ari ama video ari menshi cyangwa ari makeya gusa nyine abashije kuko hakino gihugu kibanywa porno hari abantu bakina porno kandi hari n'abana b'abanyafurika benshi bazirimo ntabwo ari umuco mwiza sibyo kwishimira ariko kandi ntituzirengagiza birahari yes n'icyo nshatse kuvuga abaye gari ari muri iyo kategori arimo akazi kugira ngo akazi no kwamamaza Yes. Uwo ngo ntitwamutindaho. Abaye ahari. Simbizi kuvuga ko ahari ariko jewe simbizi ariko bayari. Turamurekeraho. Ariko uwo nshaka kuvuga, abo nshaka kubwira n'aba bana bato. Cyangwa n'abakuru. Bibaza ko afata video ikaja muri telefone yiwe gusa ikagumamo. Ntago gishoboka. This is true story. Ikintu cyose cyageze kuri internet. Chose. Kandi yo muri internet ni iki iyo dukoresha
iyi kamera yo mu telefone yacu ni ya Google iriye. Yes. Kandi tuma uzuditing foto wazana ndi telefone wasayininga mu Gmail wakora backup zijya foto zose. Zikagaruka. Ndetse azagaruka izakera kurusha izuba. Rero no kuvuga ngo iyo ufashe ikintu ukagiterera kuri internet kiba kiri forever. Yes. Kuvuga ngo enemy wawe nagishaka azi gusa ko cageze kuri internet ashobora kugishaka kuri internet akakibona. Hari umuntu baramutana bigeze kumva bigeze gukora aka video giye kimwe abantu benshi baragasharinga wahano muri Amerika arimo kuvuga kuri Mother's Day. Oh yeah kazakagaruka buri Mother's Day kabakagomba kuba kahe buri uzugira ngo karashize buri Mother's Day ukabona karaje mo naka video gasambwe ko sitangaza ariko cyangwa kuba ikintu cyose cyagiye kuri internet rero abasore n'undi kombi n'abantu bakuru ikintu cyose cyagiye kuri internet cyose umuntu agishaka nuko uvuga nzi ko hari foto yawe yigeze kuja kuri internet mbi igihe cyose nozo ishaki nubasha kuyigaruka nuje mu bushakashatsi nuyibona akayigaruka. Icyo nshaka kuvuga ni iki, ni ukuvuga ngo aba basore bacu bagomba kumenya ko nimba ugiye kwifata you have to think twice. Yes. Tekereza inshuro zibiri cyangwa zitatu ukamenya ngo iyi foto ngiye gufata uyu muntu ngiye kuyiha cyangwa tureke no kuyiheza umuntu iyi telefone ngiye kuyishyira kuko si iyawe. Urabizi ko ariko abantu benshi batazi izi telefone niyo tuzishubijeyo ntabwo bazafata amashini muri puberi bakaburira oya bazabijyana bakayisubiza mu ruganda bakayihingura nizo tuzatuza kugura nyuma y'imyaka ingahe rwacu ukabona sobukwe ni we gusa rwacu ugasanga sobukwe ni we ni ukuvuga ko agomba kumenya ko iyi foto itagomba gutungwa muri iya telefone ye ayitunze muri telefone ye ni ukuvuga ko aba afite amarisike menshi yuko ishobora kuba exposed kuri internet kandi nija kuri internet ishobora kugira ingaruka. Reka nkubwire ikindi kintu cya kabiri kuri internet kandi this is true kandi abantu benshi ntibabizi kuri internet hari amavideo menshi nkariya y'ukoze soro hari abantu bakireba ama website yo bagahigarira amavideo batafashe ariko bakayashyira kuri internet kandi bayashyira kuri internet bakayabyaza umusaruro. Yes. Ni ukuvuga ko nubwo itagwa mu maboko y'undi munyamurenge ngo ikoze isoni ishobora kugwa mu maboko y'abandi bantu noneho yarangiza ikaba ari ikibazo. Hari umugabo w'umukinnyi wa porno wa kera w'umurusiya ngire ngo niba ntibeshe yaje gukizwa arangiza ashaka kubyara umwana aravuga ngo arashaka kugaruza amaporno yose yakinnye ayishurira amafaranga yose uko angana bayakureho arayishura bayakuraho kuri internet noneho ngo arangize umunsi umwe ari mu rugenzi sinzambere yazindukiye ngo yinjira muri mu iduka asangamo sede yiwe yes kumwe n'umwana we nyuma y'imyaka myinshi si iyo sinabishatse nari kukubwira n'amazina ye asangamo sede yiwe n'umwana noneho ngo amara aravuga ngo ubwenge bwamubwiye ko ashobora kuyakura kuri internet ngo ariko yibagirwa bayaprintinze. Yes. Urumva rero niba aje kuvuga ni iki ushobora kujya kuri internet ukishura google ukadiritinga ibyo bintu byose byawe bine. Yes. Ariko ugomba kwibuka ko hari abayatelesharije wayahaye bayabitse. Rero ikintu gikomeye rwose ni ikintu cyo gutekereza inshuro zitanu zitandatu ntabwo ari byiza umuco si byiza ubumuntu si byiza amaparti yacu amwe yagenewe abantu runaka ntabwo agomba kuba expose abantu bafata amafoto y'abandi bareke abantu bayifata bayareke abayabona reka gusakaza amakuru y'urukoza soni. Yes. Urabona cyane ariko kuri icyo kintu tuba tuganira ariko dutange n'inama njye sintekereza kuko n'iyi foto yakagombye gufatwa urumva
Si foto ti akagombye kugenerwa umuntu uwo ari we wese yemwe n'umugabo wawe umugabo wawe n'umwezi mutu wawe wambaye ubusa se ndakunze wambaye ubusa ureza kumuhanda foto wambaye ubusa wagire gute boyfriend wamuhanda foto wambaye ubusa wagire gute girlfriend nande nande abantu iki kintu nsi cyakagombye no kubaho byibuze no kugira ngo umuntu abashe gufata ifoto afate telefone iri kodinga video hariya cyangwa ufate ifoto wenyine yambaye ubusa wagiye kwicara na muri telefone cyangwa wagenewe umuntu runaka iki ni ikintu kitakagombye kubaho uretse no kuvuga ngo abandi cyageze ku bandi bagisambaje yego ndi bikwiye ko ugomba gusambaza ibintu byo kora zo nk'ibyo ariko nawe nyiri ifoto cyangwa se nyiri video nti wakagombye gufata video abikunze kuba ku bana b'abakobwa abahungu bakababesha kugira ngo arabereke ko ngo mukunda ngo nuko abanza kumuha ifoto yambaye ubusa cyangwa mu video ubwo si urukundo uko ni ukubashuka so umuntu wese rero ukora bene biriya wabaza kubikora ni mistake yaragucitse ariko abatarabikora please mugende mwirinde amafoto yanyu mugende mwirinde mufata amafoto mwambaye niko nafata amafoto mwosangiza abantu bose eh hari umugabo ukunda gukurikira agira show yitwa ngo ni realistic donc avuga ibintu biri real biriho hari undi muntu nategereye ejo bundi witwa gafaranga wo mu Rwanda oh yes yavuze akantu rwose sinzi umukobwa yavuze sinzi mbamenya cyane bari abantu mu Rwanda yavuze umukobwa uzi ufata amafoto ngo adasa neza yambaye ubusa akayishyira kuri Instagram yiwe ngo arangize aravuga ngo afite abafollowers miliyoni nimba ari na magana angahe none warangize asita abapasiteri bo mu Rwanda bari famous ngo ba Minyone ngo ba Mbaro Hoteze bagitwaza simbiza abantu yavuze nuko none ngo mara aravuga ngo iyo bashizeho akantu aka video ukaza karebwa n'abantu 1016 yes batari ku mukobwa yatiwe aka video miliyoni zibiri none mara bagati kwa banyarwanda buzuye hano ari abarokore hari abakristo baba Minyoni ni bande bazabareba uyu mukobwa zukuri icyo tuvuga ibyo uvuze rwose ndi kumwe nawe 100% abana bacu bagomba kwirinda bino bintu ntabwo ari iterambere ntabwo ari amajambere ntabwo ari amajambere abantu bakirika kuri iriya foto wakoze data wanje hari n'abantu bavuga imyenda ariko ugasanga imyenda ari ugasanga arambaye ariko kandi wareba ukabona kandi nkahatambaye yes ariko bibira ibibira gatana niko arambaye ariko ntiyambaye rero iyo icyo nshatse kuvuga abe nari ya mafoto nayo si meza umuntu aza kura akaba umugore akagira abana bikamugora rwose abatarayafata bayareke abayafashe bayazimye ntago yozima yose niko abayafite ay'abandi namwe muri ko munte imuyazimye muyazimye hari uwo nzi muryamanye yaravuze ngo ntiyoyireko niko umubwira deleting cyakabiri tugomba kumenya ko kiriya kintu cyafekta abantu bose cyafekta benshi gusumba wa muntu umwe wabikoze kubera ko umuntu ni munini cyane cyane muri community zacu umuntu ni tubona ki kese twari ko tuvuga turi ko tuvuga umukobwa ko turavuga umurara abandi twavuga ni izina ry'umukobwa bakavuga ijyasi urumva icyo ni kintu bakavuga umukobwa runaka ngo yagize buke ngo yakubise ngo yakubene kibavuge na yazi na yawa mukobwa kandi bararize ariko bakavuga umurara bakavuga nase rero ugomba kumenya ko iki kintu cyafekta abantu benshi cyane ari uwagikoza acirinde kuko si wenyine cyafekta cyafekta n'abandi nicyo gituma tugomba kucirinda kandi cyane yes
reka tugane ku musozo, tugane ku musozo, turagushimiye cyane ko wemeye kutwitaba ukatuganiriza ugatanga n'inama nziza cyane nk'izi ngizi ndashikirwa. Hari abo tuzatumira kugira ngo batange inama nk'izi bakanga, ariko ntibiza bibabuza kubona ibyo tuba twabo. Umubwiza rero ko abantu tumuze muza mu mutange inama, twigisha abana, twigisha abakiri batoya, kugira ngo turebe ko ibintu bimwe bibi bene ibi ngibi bigenda bicika. Ariko nanone ndabizi ko ufite amazing TV ngengo ekana none mbanza ngo weze umwanya kugira ngo ubashe kwitubwira aho gatoya. Nabonye umwana akoza akantu ka movie keza cyane karyoshe, ndatekereza ko wenda atari ako ko nyine twifuza kubona utundi twinshi nka turiya twigisha. Bira bintu ni byiza cyane, biratwigisha, biraruta bino bindi twaza tuvuga. Umugore yarayishimuse. Nabindi ndi muri babagabo, nsinzi nigeze kumva ngo hari umugabo wakoze liste y'abagabo bahajwe. Ubwo nanje aze kunshira muri iyo liste. Ngaba ngo nitubwira wabukeye bimeze bite kuri Amazing TV? Mbo, yari Amazing TV yarahindutse yabaye Mr. and Mrs. Muyoboke. Ambaye ubushize wari Amazing TV ngo twaganiriye hano. Njewe ni njewe wari warari mu izina rya Amazing TV, nakunda gukoraho ibiganiro nganiriza abantu cyane cyane amatopika atandukanye, ariko cyane yegamiye kuyobokamana n'umucoboke, ariko cyane cyane muyobokamana. Ariko ubu ngubu madame cyane cyane nanje mufasha twatangiye kuza turelizinga amaseri mato mato arimo inyigisho, ariko rwose ntabwo ari mabi cyane. Rero abantu bayakurikire kandi turayamixa tukayavuga mu mvugo zombi, icyongereza n'ikinyamurenge, kugira ngo n'abantu bato bato binaha batumve ikinyamurenge babyumve, ariko kandi n'abakuru bumva batumve icyongereza nabo babashe kumva. Rero witwa Mr. and Mrs. Muyoboke, ukwandika Muyoboke kuri YouTube wabibona. Hariho aka video kamwe cyangwa aka movie kamwe, ariko n'utundi turi mu nzira. Yes, n'utundi turi mu nzira rwose. Reka dusaba abantu rero kundeba Mr. and Mrs. Muyoboke. Narakabonye njewe, namaze kukabona kariya ka movie mwashyizeho, naragakunze cyane, ni keza gafite inyigisho. Reka tukangurira abantu kuza bakurikira bino bintu bitwigisha, bitwigisha twebwe ndetse bikigisha n'abatoyi bacu bakiri ko bazamuka. Ahandi turagushimiye cyane ko wemeye kutwitaba, wagize neza cyane, kandi dushimiye n'abadukurikiye kuri Metos TV. Icyo dusaba ni comment zanyu, ibitekerezo byanyu kuri ibi bintu twagiye tuganira. Wowe wemezanya natwe, wowe utemezanya natwe, izo comment zose turazikeneye, kubera ko twebwe twemera buri gitekerezo cya buri muntu wese. Rero reka tubasaba kuko mukora subscribe kuri Mr. and Mrs. Muyoboke, nanone mukazikora kuri Metos TV, kugira ngo tuze muze mubasha kubona ibyo dukora biboroheye cyane, mutarinze kuja gutypinga hariya tukibishyiraho gusa bikaba zamaze kubageraho. Murakoze cyane Pasteur, wakoze cyane kuba witaje gutumira ubwacu. Nakoze nawe kuduha umwanya. Yego sa.